ngo muramubonda rero bamwita Killerman. Killerman ni umwe mu basore bakomeje kuvugisha abatari bake mu gihugu cy'u Rwanda n'inyuma y'ibikorwa bitandukanye akomeje kugenda akora muri sinema nyarwanda. Usibye ibyo ariko akomeje no kwiteza imbere mu buryo bugiye butandukanye burimo kuba yarakoze ubukwe bw'agatangaza mu Rwanda, burimo ubukwe bwa mbere bwabayeho mu mateka y'ibyamamare. Uyu musore rero ubukwe yakoze ndakeka nta munyarwenya wari wakora ubukwe nka buriya abantu bagiye bakurikirana ibijyanye n'ubukwe. Murabizi n'ubukwe bwari buhenze ku buryo butangaje. Nyuma y'uko ubukorera abantu bagiye bamutega iminsi bati wa musore ukoze ubukwe bw'agatangaza, ariko se uzakomeza ugende ku kamoto warakoze ubukwe bumeze gutya bizagenda bite? Bagenda bamucishamo ijisho gake gake, nawe su kubivuna agura imodoka y'agatangaza, imodoka yarenga miliyoni 20. Ni imodoka nziza cyane, ngira ngo murabyibuka ko yakoze ikiganiro kuri MI Empire ari kwerekana iyi modoka ndetse anagira inama urubyiruko. Usibye ibi rero, nyuma yo kwerekana iyi modoka y'agatangaza ndetse n'ubukwe bukomeye yakoze, ubu noneho ashize hanze inzu yubatse agiye gutuzamo umugore we. Gira ngo rero nk'uko mubibona muri aya mafoto agiye atandukanye, tugiye kugaruka ku bijyanye n'iyi nzu y'agatangaza uyu musore niyo nshuti Yannick Morgan wamenyekanye nka Killerman yubakiye umugore. Usanzwe uri umukinnyi wa filime mu Rwanda w'icyamamare, n'umwe mu bazwi kandi babishoramo agatubutse. Akaba rero yagaragaje ko kwihangana k'umugore we Umuhoza baherutse kurushinga nuko baherutse gukora ubukwe, ariko kwagejeje kukuba barabashije kwiyubakira inzu yarenga miliyoni 150 z'amafaranga y'u Rwanda, ushingiye ku mibare itangwa n'abahanga mu kubaka inzu zigezweho muri iki gihe. N'uyu umwe mu bagabo bigaragaje cyane kuva mu myaka itatu ishize mu rugendo rwa sinema, uburyo imikinire ye yisanisha n'abasirikare bituma hari umubare munini utamukuraho akajisho, ahubwo bahora bategereje ko hari ibihangano bishya ashyira hanze. Gusa usibye ibi, Killerman ni umwe mu basore bagaragaza atara mu buryo bugiye butandukanye mu myandikire ye ndetse no mu mikinire ye igiye itandukanye. Killerman rero yagize uruhare mu gutuma hari amazina y'abarimo Dr. Nsabi amenyekana muri iki gihe, utibagiwe abarimo Nyambo Jessica n'abandi. Adakunze kugaragara cyane atembagaza abantu mu ruhererekane rw'ibitaramo bya Gen Z Comedy, yifashishije konti ya Instagram mu ijoro ryo kuri uyu wa gatanu tariki ya 12 Nyakanga 2024. Akaba yaragaragaje rero ko amafoto y'inzu y'ibyondo umugore we yabagamo mu gihugu cya Uganda ndetse n'inzu batuyemo muri iki gihe mu murenge wa Kigali ifite agaciro karenga miliyoni 150 z'amafaranga y'u Rwanda, agaragaza ko nta kure Imana itakura umuntu. Usanzwe umugore we yabaye igihe kinini muri Uganda kugeza muri 2019 ubwo yagarukaga mu Rwanda batari kumwe mu rugendo rwo gushakisha ubuzima, yabaga muri iriya nzu ari wenyine ndetse mu myaka yose yahabaye nta munsi n'umwe yigeze arya kabiri ku munsi. Tugiye kugaruka rero ku magambo akomeye cyane Killerman yavuze ku rubuga rwe rwa Instagram. Yagize ati "Inshuti zanjye nkunda kandi moza ku mutima, iyo mfashe uyu mwanya si uko mba nshatse kukuratira ibyo nagezeho, ahubwo nuko mba ngira ngo nkwereke ko iyo wizeye usubizwa nta kuri Imana itakura umuntu. Hano hari muri 2019 ariko ino foto ni y'uno munsi, iyo nzu ibanza niyo muri Uganda umugore wanjye Umuhoza yabagamo muri icyo gihe, yayibagamo wenyine. Izo nzu mubona ku ruhande zubatswe nyuma niyo mubona babwira yaravuguruwe, suko yari imeze yari hanyuma yaho. Ngira ngo murabona iyi nzu ni ukuvuga ngo yari nyuma y'ahangaha uko imeze. Ni inzu abamenyereye inzu z'ibiti, bafata ibiti ubundi bagateraho ibyondo ubundi bagasakara. Murabona nta nubwo isakaje amabati, kandi ndabona igice gisakaye ari kimwe ikindi gice kidasakaye. Ni ikigaragaza ko imvura yashoboraga kumunyagira ari muri iyi nzu.
aravuze rero ati suko yari imeze yari nyuma yo yahangaha ukifata imeze aho no kubonanga amafaranga yo kurya byari ikibazo gikomeye cyane kuko ngo mu myaka itatu yahamaze na narimwe yariye kabiri ku munsi ariko yarakomeje aranyihanganira ati muri iyo myaka nta narimwe namuyemo n'umwenda n'umwe ariko yaranyihanganiye muri iyo myaka nta narimwe nagiye kumusuramo kubera kubura tike ariko yaranyihanganiye Kiramana ati yari nzi isezerano twahanye ry'uko ejo kubaka aje kubaka ataje gushaka nanjye nubahiriza isezerano namuhaye ry'uko nzamuhesha ishema nzamukundwa kaza kandi nzamubera umugabo w'ukuri ati nukanda hirya gato urabona iyo asigaye abamo noneho gusa nta makuru menshi nshaka kubaha kuko mbwira abumva gusa impamvu mbivuze nuko hari umurezi wakati inshuti yanjye ngo nimbwa ntacyo yazamugezaho ariko inshoboze mubonere igishoro gusa nibinanira ndamuha akazi kandi keza hanyuma wowe uzicuza bitanatinze kandi nawe niba ubana n'umugabo muri guca mu buzima bugoye ndagira ngo mubwire bino bikurikira ati cya mbere nababwira mukundane nta buryarya icya kabiri mwubahane icya gatatu umugabo atinya umugore we n'umugore atinya umugabo we icya kane mwizerane ikindi ati muterane ingabo mu bitugu icya gatandatu ati buri munsi jya wibuka umukunzi wawe ko ari we byiringiro byawe icya karindwi ati teka ujye wibutsa umukunzi wawe ko umukunda icya munani tuzakunda umuryango w'umukunzi wawe nk'uko ukunda uwawe icya cyenda ati ntuzagira ibanga na rimwe uhisha umukunzi wawe icya cumi ati teka uzahore werekana impinduka mu rukundo rwanyu ndetse n'icyizere cy'uko hari icyo muzageraho murakoze umwe mu batanze ibitekerezo kuri posti ya Kiramana yagize ati yego mugabo mwiza uwo ni umugore we ati yego mugabo mwiza ati wandi iyo wemeye kugandukira Imana ukemera uwo uriwe ndetse n'ubuzima urimo ukabanira neza abantu ntahita kuvana pe ngira ngo rero murabyiyumvira neza ko n'abarimo Filipita bavuze ati umuntu w'umugabo cyane Kiramana Kiramana rero amaze kugaragaza ko mu by'ukuri ibyo avuga ari byiza kandi byahindura ubuzima bwa bamwe mu bashakana ugasanga ubuzima bwa kwa ugasanga rwose umugore ataye umugabo n'ibintu bibaho kenshi mu Rwanda ndetse n'ahandi hatandukanye ariko umugore we umuhoza yakomeje kumunambaho ngira ngo mwumva kare ibintu byiza ni Pilot Rwanda mukanya ndagaruka n'andi makuru.